Yes, abafana ba siporo, nongeye kwifuriza ibihe byiza cyane aho muherereye hose mu nce z'igihugu zitandukanye. Mbahaye ikaze neza cyane. Tugiye kwinjira muri Rayon Sport n'inama yaraye ibaye mu masaha ya saa 12 z'umugoroba, tariki 20 rwose n'5 kabisa. Hari ku munsi w'ejo mu ijoro ryashize, hari ku masaha ya saa 12 i Nyarutarama hatangiye inama ireba bimwe mu byafasha Rayon Sport gutwara igikombe. Yashojwe, inama yashojwe, bimwe mu byavuye muri iyi nama tugiye kubisesengura, tubishyire hano. Ni za Ndani TV. Rayon Sport, ibya mbere, icya mbere n'amafaranga yavuye muri iyi nama, muraza kuyamenyera hano. Icya kabiri ni abakinnyi bagomba kuza muri Rayon Sport. Abakinnyi ni bangahe? Rayon Sport yahinduye umuvuno, abakinnyi babaye bane bagiye kuza muri Rayon Sport. Ibintu byo gukoresha test ntago bigihari. Abakinnyi bakoraga test mu Nzove barataha uyu munsi rwose, nyuma y'uko babonye urwego rwabo ruri hasi cyane. Rayon Sport, amakuru karyoshye wa muntu. Ejo ku munsi w'ejo irasinyisha umwataka rutahizamu rwose ugomba gushakira siporo ibitego. Bimeze bite? Bimeze bite? Mumbare gato. Rayon Sport, abakinnyi baraza gusinya, amafaranga ndababwira, ibyavuye muri iyi nama byose. Bisi ya Rayon Sport ese bimeze bite? Yo bayiganiyeho iki? Bayivuzeho iki? Bisi nshyashya ya Rayon Sport igomba kujya igendamo mu gihe igiye gukina mu ntara, igiye mu ahantu hatandukanye, abakinnyi kugira ngo babashe kumererwa neza. Ibyo byose uraza kubikurikira hano. Iyi nama yavugiwemo ibintu byinshi byinshi cyane byinshi, ariko mu minota mikeya dufite tugiye kugerageza turebe iby'ingenzi, tubabwire ibyavuye muri iyi nama. Abafana ba Rayon Sport, uyu ni umwanya mwiza wo kuguma kuri iyi channel mukareba video uko bimeze, mukamenya ekipe yanyu uko bihagaze. Ariko nanone ubu umuntu wese utarakanda subscribe natanga uruhare rwe, akande kuri subscribe. Uruhare rwawe rurakenewe, weho umufana. Nimba witeguye ibyiza muri Rayon Sport, nanjye meza ibyiza, umwande subscribe. Reka dukomeze iyi nama. Hari ku munsi w'ejo, ku munsi w'ejo mu ijoro ryakeye nibwo iyi nama yari yabaye. Ku munsi w'ejo rwose, hari tariki 24 z'uku kwezi kwa mbere. Iyi nama rero yari igiye kwiga ku bintu bitandukanye byafasha Rayon Sport gutwara igikombe. Ngira ngo amafaranga, iki byose byarakusanyijwe, ibitekerezo. Ni inama yabaye umwanya munini rwose, bareba ibyafashe Rayon Sport. Rayon Sport, ikigendanye na bisi, reka bashyo duheraho. Ikigendanye na bisi, Rayon Sport izatangira shampiyona bisi, banzuye ko rwose Rayon Sport izajya gutangira shampiyona bisi yarageze mu Rwanda. Niba itarahagera, hashobora kubamo utuntu tw'udusikandari dukeya, ariko bisi irayikiri ko bisi nyuma y'imikino ibiri cyangwa se journée ebyiri, Rayon Sport izazisoza bisi yageze mu Rwanda, bisi nziza cyane. Right, barimo barayivugurura, ntabwo mbizi niba ariyo bari kuvugura cyangwa se bisi nshya bagiye kuba bazana, ariko ni ikibisi kimeze neza cyane. Rayon Sport, abakinnyi bakoraga igeragezwa muri Rayon Sport, umutoza wa Betinho, nyuma y'uko atabashimye urwego rwabo, yabwiye abayobozi ko urwego rw'aba bakinnyi rudatandukanye n'abakinnyi nka ba Fiston, mbese n'abakinnyi badakora itandukaniro. Rero Rayon Sport bavuze bati abakinnyi ntibagire gute, nibabe basubiye mu makipe yabo, basubire mu bihugu by'iwabo, kuko babonye urwego rwabo rugize gute, ruri hasi cyane. Uyu munsi biteganyije ko abakinnyi bagera kuri babiri, Umutanzania ndetse n'Umukongomani, kwesha maneno, barava muri Rayon Sport. Rayon Sport, ibintu by'igeragezwa, mbare hagati y'inkuru tuyikoze mu gitondo, hariho akantu kakabeho. Rayon Sport, gahunda zihari ni uko ubwo abo bakinnyi nyuma y'uko bagiye rwose, nyuma y'uko besipetinga ko hagomba kuvamo umukinnyi umwe wenda bashobora gusinyisha, ariko habuzemo n'umukinnyi umwe, ubwo bivuze ko Rayon Sport igiye guhindura umuvuno. Abo bakinnyi bandi, abakinnyi Rayon Sport igiye kuba yakwinjiza muri ibyashojwe muri iyi nama, icyo nta gukomfirima cyo, ibya Fadi Bayo byo byarangiye, c'est fini, byarangiye, ibyo byashyizweho akadomo. Baza ngo bimeze bite rero? Rayon Sport, ubwo Hari hamaze iminsi bavuga Fadi Bayo, byari byaramaze kuba ibintu by'agatogo, byari byaramaze kuba ibintu biremeye hano mu Rwanda. Ariko nyuma y'igihe kirekire, ku munsi w'ejo aragera inaha Nyarugenge. Aziz Fadi Bayo ashira iki umukono ku masezerano, amezi 6, azajya ahembwa 1500 cy'idolari, ubundi Rayon Sport ikomeze kureba ko byagenda neza. Abakinnyi batandukanye bagomba gusinya: umusore Innocent w'Umunyakameroni, ngira ngo nawe yishimiwe n'abafana mu Nzove akora imyitozo. Uyu musore agomba gusinya uyu munsi, hagati y'uyu munsi n'ejo uyu musore arasinya. Uyu munsi ntago birarangira adashyize umukono ku masezerano. Amafaranga yabonetse, ibintu bimeze neza muri Rayon Sport. Uyu musore nawe araza yiyongera ku bandi bakinnyi bagomba kuzasinya muri iyi minsi 2 iri imbere. Innocent arasinya kuri miliyoni ku 7000 by'amadolari. Ubwo yubaze neza usanga ari nka miliyoni 95 z'amanyarwanda, 10 gutyo, uba usanga ari uko bihagaze. Uwo mukinnyi nawe agomba gusinya. Ubwo ni abakinnyi babiri maze kubabwira ko bo byararangiye, nta bintu byo kunegosiya bihari, byararangiye. Umukinnyi witwa Sidi Sale nawe rwose bazuye dosiye, bagiye kumuganiza byimbitse barebe ko bamuhereza amafaranga uyu musore yifuza, ariko bagashiramo ingingo zirengera Rayon Sport zishobora kuzabafasha kuba uyu musore igihe cyose yaba yagurishijwe Rayon Sport yagiramo inyungu kuri uyu musore. Ariko bakeneye nimero 6 kugira ngo batware igikombe, nta kibazo bafite. Ibyo nibyo baje kwanzura muri iyi nama, ntagihindutse. Umusore wakinye amatsinda ya CAF Champions League Confederation, yakinye ku rwego ruhambaye ku mugabane wa Afurika, arasesekara i Nyarugenge ku munsi w'ejo. Ati meze bite rero? Ni umusore ukomeye cyane w'umunya Guinea Conakry, ukomeye cyane, ugomba kugira gute kuza i Nyarugenge. Tayari itike yoherejwe mu masaha y'umugoroba rwose, aragira gute, araba yamanuka i Nyarugenge, azagera i Kigali ku munsi w'ejo. Nibyo byamaze kwemezwa. Ni umwataka wa Perezida Tadeyo rwose. Uyu mwataka yari yamwijeje abafana ba Rayon Sport ku giti cye rwose. Uyu ni umwataka wa perezida wanyu Tadeyo. Birayikiri ko uyu mwataka ku munsi w'ejo azaba ahageze. Ubwo bisobanuke ko ari Fadi Bay, akaba Innocent, akaba nimero 6 Sidi Sal, ndetse n'umukinnyi ukomeye cyane ugiye kuva muri Guinea. Birakomeye cyane muri Rayon Sport. Ubwo ni ukureba shampiyona ngo bizagenda bite. Rayon Sport miliyoni 160, ntabwo ndazimenya neza, sindazimenya neza, ntabwo nababeshya ngo mbabwire ngo ni aya ngaya. Ariko umuntu wamuhaye amakuru yambwiye ko rwose ntabwo yamuhaye amakuru neza ngo atobora ambwire amafaranga nyirizina, ariko ntabwo ziri hasi ya miliyoni 160. Rayon Sport kugira ngo ikomeze kwitwara neza, ayo mafaranga ashobora kuba yabonetse muri iyi nama. Reka nsoze mbabwira ngo ibindi turaza kugenda tubirambura mu masaha atandukanye. Mu masaha yo ku mugoroba ndaza kubabwira ibirambuye kuri iyi nama, ibyo mutamenye muri iki kiganiro gitoya nabakoreye.